buzuye n'umusore mwiza numva ndamukunze ndamukunda pe ndamukunda ndamukunda byo kuva mu roho naramukunze nari mfite imyaka 21 njye wamukunze ni nanjye wabimwibwiriye ko mukunda oya se n'ubusaza namwe numva rero n'ubundi tugiye kubana twasohoye invitation y'ubukwe ntabwo nabyihangana umwana wanjye avuyemo nari nabikunze ngero ntera indi wo kuri TikTok yize gukora gakuru ngo bagore ngo bizirike kubagabo ngo mwizirike kubagabo inshuti yanjye ntabwo ariko ngiye mbyumva hari umunsi umwe yigeze avuga ngo wese ngo uvuye iwanjye ngo nta kintu wakwimarira nta kintu na kimwe wakwimara ngo nta kintu kimwe wakwigeza ariko ambwira ko avuga ngo nta kintu kimwe wakwigezaho ngo uretse kugenda ngo ukaba indaya ngo indaya ku muhanda ukaba indaya ku muhanda ngo bakajya bagusambanyiriza ngo 200 ngo ukaba ari bwo ngubaho reka bo mbahe rero ubuhamya bw'uko niziritse uko kwiziritse ukuntu niziritse bikankora ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye byo kuri Host TV show bayikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane muri iki kiganiro niwe tugiye kuganira witwa Raila harya okay Raila bengwa ikaze kuri Host TV show bengwa ikaze umeze neza ibi ni ikibanyarwanda nakifuje ngo ibitangire ari ibyishimo birangiranyije ntihaze kuza ibintu by'amarira birangiye ari ibitwenge birangiye ari ibitwenge mbese uko birangira uko nguko reyo amakuru ndashima umeze neza umeze neza urasa neza cyane merci beaucoup ariko Raila aba yitayeho uzi ubwenge rwose ndakwishimiye merci beaucoup kuri TikTok umeze mute kuri TikTok turaho turashima Imana ariko abantu nibanyereka urukundo witwa gute ubundi harya mbese Kilad reka tugende kuri iryo zina cyane Kilad okay Kilad TikTok Kilad Instagram okay yego kuri TikTok ariko ngo ibintu urimo murakiba ibintu biteye ubwoba biteye ubwoba nibagereyo barenze ariko video mu kanya mbonye ndumirwa mbonye ariko ntagiye ikiganiro ndimo ndatekereza rimwe na rimwe hari igihe sinzi buriya tuba turimo tukishakishamo impano ziturimo ariko rimwe na rimwe turasetsa dushobora gusetsa umuntu ibyishimo kandi ibyishimo birahenda ibyishimo birahenda kubona umuntu ubiguha ntabwo ibyishimo ni umushyitsi abantu bakwiye kumenya ko ibyishimo ni umushyitsi aza rimwe kandi akaza data itari butinde aza amara igihe gito akigendera biba byiza rero iyo umufashe neza kugira ngo atagenda avuga ngo kubera iki batanyitayeho ko umushyitsi we batamwitayeho yasuye utantagaruka ibyishimo rero nugira amahirwe yo kubibona hari n'aka video nakoze kuri TikTok avuga ngo nubona amahirwe yo guseka uyu munsi uzaseka umareyo kuko ejo ntabwo nabikwizeza ko mu buzima hariho ibihe bibiri hari ibihe byo kwishima n'ibihe byo kubabara reka rero twishime wow udutangije neza ako kantu kararyoshye ibyishimo byacu ntabwo twakagombye kubisubiza inyuma ntabwo twakagombye kubisubiza inyuma kandi burya akenshi nta muntu n'umwe utagira ikiremwa muntu aho kiba kikagera hose ku isi kiremwe mu buryo bw'ibyishimo n'uburyo bw'umubabaro kuko buriya narabyitegereje cyane nsanga Imana hari ukuntu yagiye irema ibintu byose yaremye yagiye irema ibintu biri peri biri bibiri yaremye ijuru irema isi irema ikirere irema ubutaka
irema ijoro irema amanywa irema umugore irema umugabo irema ibyishimo irema umubabaro nubwo ngo ibintu byose ni ibintu bibiri bibiri yego bisobanura ngo ikirere imana yadushyiriyeho igihe cyo kumenya igihe ugiye kujya mu cyaricyo nimba uri mu gihe cy'ibyishimo menya ko ugiye kujya mu gihe cy'umubabaro kuko mu byo yaremye yaremye ibihe bibiri gusa ibihe by'ibyishimo n'ibihe by'umubabaro rero nimba uri mu gihe cy'ishimo ishime umareyo ishime ukuremeshe menya ko ikirere kigiye kuza nta wamenya ibizakurikira unitegure kwihangana n'icyo gihe mana yanjye ntabwo byoroshye rero twese tujya mu bya TikTok ngo baze kuza kwisura uri buze kuza kuduhereza niyo ayo mazina ukoresha yego hanyuma tuze kuza kuyapininga hasi kuri iki kiganiro ubundi muze kuza gukurikira Raila mushyigikire abanyarwanda mushyigikire rwose mushyigikire umukobwa wanyu dore iyo umuntu atangiye dore nabyo biri mu nzira zo kwiteza imbere hari abantu bashobora kuvuga ngo kwete hari umuntu umwe wigize ambwira ngo nungu TikTok ngo ni yabana ngo TikTok ngo ni yaba ngo no come on ntuzambone kuri TikTok ngo uvuge ngo she's a slay queen no ni social media nk'izindi kandi by the way TikTok ni na social media ushaka gukuraho umusaruro ibiri productive nk'izindi zose rero ntuzabone umuntu ari kuri social media nk'izo TikTok Instagram cyangwa se ibindi ngo uvuge ngo she is a slay queen hari abantu bafite iyo myumvire reka mumfashe mumbabarire mbivugeho iyo myumvire rwose irashaje iranagayitse kumva ngo umuntu arakoresha TikTok ngo come on ngo urashaje uti bajyeho umuntu utarayikoresha agereho arebe afunguremo account ni nk'ibisanzwe no gufungura account kuri Instagram yego aba yanakurikirana n'abandi bantu bo mu bindi bihugu muri Amerika usanga ari umukecuru anunati never wow arimo arakora video kandi we azi icyo ashaka nimba bimwinjiriza cyangwa bishobora kuba bitanakwinjiriza by the way utaragera mu gihe cyo kwinjiriza ariko biguha umunezero biguha ibyishimo buri wese agira ibyo akunda cyane none se ko hari abantu bakunda kujya kureba match akarara muri sale areba match nawe tuzamwite ko ari kirara si byo buri wese agira rero ibi bintu tubihindure imyumvire tuyihindure kumva ngo umuntu akoresha urubuga runaka reka nihereho ukansanga kuri TikTok nitwa Raila nitwa Kilad niryo zina nkoresha kuri TikTok wambonaho ngo uyu ngo arashaka iki hano ngo uyu ngo arimo arakora iki hano ngo urebe ukuntu ukigize no mari hariya kubwa impamvu runaka kandi nziza nahise ko nta muntu wifuriza ikibi mari kuko bimpa ibyishimo mari kuko hari n'icyo nshaka ko nshaka kubibyazamo umusaruro rero abanyarwanda nimushyigikire nitwa Kilad ndabisubiyemo iryo zina baraza kuri pininga uburyo ryanditsemo biragoye Kilad hariho inama njya ngira abantu harimo tuganira dusekeje harimo hari nk'ibintu bitandukanye mushyigikire rero ndashaka abantu mbabone mumunyere ku rukundo nimumwere ku rukundo ni umukobwa wanyu wamugani umukobwa wanyu umukobwa wanyu Raila Raila amazina yawe yose ni nde Mukantagara Imakile Raila nagize ngo Raila nta kariho ariko kuri social media ni Kiladi ahantu iryo zina ryaturutse ni umuhungu wanjye niko yitwa niko yitwa umuhungu wanjye mwana wanjye wa kabiri yitwa Kilad nika h i l ndende a ebyiri na d Kilad niryo zina nahaye inyito y'izo social media cyane cyane TikTok kuko TikTok ubundi kenshi usangaho abantu b'inzenya abantu batanga ibyishimo byo by'imiziki inama se ubwo rero impamvu nari we nabyitiriye simbyitirire mushiki we nuko hari ikintu namubonyemo uriya mwana wanjye namubonyemo impano y'ibyishimo no kuba yatanga ibyishimo ku bantu kuva akiri uruhinja no ku ishuri aho yiga ndagenda ngo ariko ngo uyu mwana wawe ngo shyize komediyani ngo ntiguteze ngo hari utuntu ajya yigira gutya gusa utanavuze ngo tugaseka tugakumva ubwo afite iyo mpano niyo mpamvu rero nayibyitiriye we kuko anytime ushobora kuzaba ari we
uyikomeza uyikomeza agakomereza akayikoresha yenda agakomeza ashobora gufatanya na mushiki wenda abaye abikunze kuko hari igihe umuntu adakunda ikintu cyane akagira umurongo we yihitiramo cyane ariko for now ni uri kuyikoresha ariko nange nyaboneka ni mujye wa murebe sibyo murebe mbahishiye injyare utuvideo twinshi nabonye kandi twiza udushobora kugira ikintu umuntu yakwigiramo harimo inyigisho zitandukanye hanyuma rero Laila twari turimo kuvuga ku bya TikTok yawe ariko ubisu nabikomozaho tuvuga ati umwana wanje naye nitiriye ibi nibi hari umuntu ushaka kuroga tuvuga ati ah ambo ati Laila kuri akuntu turimo kumubona afite abana none afite ntago ari umwana umwe ahubwo afite abana babiri ehe Laila ya twibwire guhera mu butoya bwawe ndahiravukiye hehe ya tujye gusangira amateka y'ubuzima bwawe cyangwa se ubuhamya bw'ubuzima bwawe urugendo rw'ubuzima bwawe ariko nduva twaritangirira hasi yego wavukiye hehe wakuriye mu bana bangahe mbese barahari yego waje kuza kwinjira mu by'urushako rya mbese murakoze cyane umuntu agiye kuvuga inkuru yo kuvavutse kuko for now mfite imyaka 30 ndumva ni imyaka myinshi muri iyo myaka ari byinshi byabayemo ndagerageza kurezima kumvuga iby'ingenzi by'ingenzi byubaka umuryango nyarwanda cyangwa se n'umuryango w'abandi bose bakurikira Rose TV show kandi ndabizi neza ko ibyo ndi buvuge birajya gusa nk'ubuhamya cyangwa se ikiganiro reka mbishyire muri iyo sansi ariko nzi ko hari uwo biri bufashe cyane akumva ko hari icyo yize muri byo cyangwa se hari n'ushobora kuvuga ati iyi nzira nari ngiye kujyamo reka ngira ko nkosoraho nkisanga mu ikosa nk'irya mugenzi wanjye yewe nitwa nk'uko nabivuze Mukantagara Immaculée Laila ryajeho nyuma kuko ndi umwana wavutse mu muryango utari abasilamu naje guhindura idini nyuma mu musilamu nyuma ngeze secondaire kubwo impamvu zitandukanye yenda urabikunze hari kitumye kigukururira kujya muri silamu kandi rwose ndanashimiye Imana kuko navuga ko niho Imana ubwo yenda niho yagombaga kukunyuza kugira ariko muri urwo rugendo rwanjye kuva ndi umwana ntabwo navukiye mu Rwanda navukiye mu gihugu cy'u Burundi ababyeyi banjye bagiye babayeyo bari barahunganye n'ababyeyi ba muri Saint-Catinef ubwo abanyarwanda benshi barabizi amateka y'abanyarwanda ubwo bahungaga byabaye mu gihugu barabizi hari ibintu by'irondamoko bahunga muri Saint-Catinef ababyeyi banjye bakurirayo papa wanjye ni umunyarwanda mama wanjye ni umurundi kazi by origin ariko ubu ni umunyarwanda kazi kuko afite nationalite y'abanyarwanda rero papa yakuriyeyo ashakana na mama tuvukirayo mwese mwavukiye Burundi twavukiye Burundi twese twavukiye Burundi abantu b'abanyarwanda cyane baranyumva cyane amateka yabaye mu gihugu barayazi ko hari abanyarwanda bisanze mu buhungiro batari uko babihisemo ari uko nyine amateka yashatse ariko yabibahitiyemo nkuru iri Burundi twagarutse mu Rwanda ubuyobozi bwiza bwacu dufite ubu butangiye kugarurira abantu bari bari mu buhungiro babagarura mu gihugu cyabo uko bari barambuwe ubwo burenganzira bwo kuba mu gihugu cyabo cyababyaye rero ndashimira His Excellence n'abandi bose babohoye igihugu Imana ibahe umugisha ndabashimira cyane ko bankuye mu gihugu cy'amahanga bankuye mu buhungiro bangarura mu gihugu cyanjye ndimo nishimiye Imana ibahe umugisha ngeze mu Rwanda rero kwahageze mfite imyaka 5 nari nkiri umwana ni nayo mpamvu ubu njyewe mu kuvuga kwanjye yantuza ndi gukoresha urumva ko nta kirundi kiri kuzamo mu gihe abavandimwe banjye bo ushobora kugera muri famiye iwacu ukajyavuga ati ngeze mu Burundi bakoresha ikirundi cyane bavuye ari bakuru bakomeza mbese kugira ngo kibashire mu biranga kuko njye naje ndi umwana ntangira amashuri yabanza mu Rwanda bituma ikinyarwanda bisa nk'aho aricyo kiranganze naje mvuga ikirundi yego ariko ikinyarwanda cyaranganje kubera
yego ibintu nk'ibyo nyine byo kwiga mu mashuri mu Rwanda kuba nari nyiri umwana ntatangira kwinjira cyane mu bintu byo ku okay mvuka mu mwana mu muryango w'abana 12 I'm the last born wow uri gucura buri okay dufone ikirere hari ukuntu kirimo kukumera mukanyiraza kudufasha mukanyandaza ndi umwana wa 12 bose siko bariho ubu hariho abana barindwi hariho abana barindwi ubundi twageze mu Rwanda turi 8 abahungu 4 n'abakobwa 4 ariko Imana hari uwo yisubije ejo bundi ashize nk'imyaka 2 mukuru wanjye yabaga Uganda arapfa ubwo dusigaye turi abakobwa 3 n'abahungu 4 nshimira Imana rero ko yampaye umuryango wanjye unkunda umuryango wanjye turakundana umuryango wanjye ni umuryango usanzwe ntabwo ari umuryango navuga ngo uri turaba noble ni abantu batumva urwo rurimi kuba noble family ni umuryango uri hejuru cyane ntabwo turi umuryango uri hejuru cyane ni umuryango ucishije bugufi ariko ushima Imana ukundana wubahana Imana ishimwe ndabishimira Imana ndanabishimira n'abavandimwe banjye n'ababyeyi banjye Imana ibahe umugisha nukuri rero muri uko kuba kadete nakuze gutyo ndiga ndiga amashuri abanza yisumbuye kaminuza aho rero niho ndi butangirire amateka y'ubuzima buto yego igice kimwe ntabwo ndi buvuge byose ndatangira pariti reka ntange pariti imwe kugeza ku gihe runaka by'aka kanya ndaba mbiretse yego nzabitangira ikiganiro nta kibazo utaha ubwo nize rero nkuko nabivuze umuryango wanjye uraciriritse ntabwo ari umuryango uri hejuru cyane nize bigoranye yego niga bigoranye ariko kuko nari mfite uwo muhate n'ubushake ndiga ndarangiza kwiga bigoranye abo banyumva barumva icyo nshatse kuvuga iyo umuntu avuze ngo nize bigoranye bisobanura ngo hari harimo ibibazo by'ama school fees hari harimo ibyo byose bikoresho ko kundi umwana ajya ku ishuri nyine adafite byose akeneye pardon rero byaragoranye ku buryo nashoboga gukora urugendo rurerure cyane n'amaguru njya ku ishuri ariko kuko yenda hari iki Imana yashakaga kuzangira cyo cyangwa ko hari iki hari uko Imana yateguye ubuzima bwanjye byarabaye ndiga niga ntaha nkagaruka ariko Imana irabibyemera ndiga urayiga kandi urayarangiza mboneraho no kubwira abantu ko rimwe na rimwe umugambi w'Imana igufiteho ntuzumve ngo uzaza uri light yego urimo umucyo gusa mugambi w'Imana kenshi uraza ukaburimo amananiza kenshi ni naho nabonye bigomba gukunda kuba birimo amananiza menshi kuko Satani urabizi ko ntajya akunda ko abantu baba mu mugambi w'Imana rero byarabaye amananiza araba ariko Imana irabikora still kuko ari Imana irabikora nisanga nize kaminuza ndayirangiza Imana ishimwe nukuri reka rero mbitangire ngeze kaminuza imbere yaho ho ni ibintu birebire cyane ntabwo nabivamo yenda umuntu afite igihe cyangwa se bitewe n'uko abantu babyifuza bitewe n'uko yenda iki kiganiro kiri bubafashe umuntu yaza bifushakira ikindi gihe ariko reka mpere cyane ngeze kaminuza pardon it's okay narangije kwiga secondaire nize Hague History Economics and Geography na ndangiza mfite buruse ya kaminuza NUR yari kiri National University of Rwanda ndaho ntegereje igihe cyo kujya gukora kuzuza ibisabwa kugira ngo utangire kwiga leta hari muri cya gihe aba bakobwa bari batangiye kuba navuga kuzamura ireme ry'uburezi ku bakobwa bahita basohora andi nakwita ko ari nka opportunity yo gusaba
kwiga amakaminuza hanze y'igihugu yego eh nange rero nabuze nti let me apply nari mbizi ko mfite bursa ariko nari applyinze kuko na cyane ko nta restriction yari hari ngo bavuge ngo umuntu ngo we nimba warabonye ushobozi kwiga kaminuza warabashije kubona bursa ngo ntabwo urimo nange naragerageje kubwa amahirwe baramfata yego baramfata nari nasabye kwiga muri Kenya eh sabe hari kaminuza nina sabye kwiga muri Kenya ndabimenya ko bamfashe nicara ubwo nziko mfite buruse byiri hubwo ndimo ngisha inama umutima n'Imana n'abantu icyo ngomba guhitamo yego eh hashize iminsi mike barongera barampamagara ngo hajemo ikibazo muri kaminuza z'abantu basabye muri Kenya hajemo ikibazo twongere dusaba handi nabwo ndasaba buri ibintu birimo Imana sinkubeshye biba birakora birikora nabwo ndasaba nsaba Dar es Salaam muri Tanzania sabye Dar es Salaam nabwo baramfata yego birasekeje baramfata icyo gihe rero kuko narigaga nanakora ko nakoze muri agency ya Volcano na Horizon abari kureba ikiganiro banzi barabizi koze muri Horizon na Volcano icyo gihe rero nakoraga muri Volcano hanyuma nza kubaza abantu negera umuntu umwe ndamubaza ariko ko mfite ikibazo mfite buruse ebyiri mfite buruse ya kaminuza y'u Rwanda mfite na buruse yo muri kaminuza yo muri Tanzania mbigenze arambira ati se ati kaminuza rero y'u Rwanda ati iri hejuru cyane peti ku rwego mpuzamahanga iri competitive ati na cyane ko wifite akazi wijya mu gihugu kitari kiwanyu bishobora no kugucangirayo igumiraho kugira ngo wenda wige ibutare unakomeze n'akazi nikomereze n'akazi nita nkomereza aho ubwo ni niyo nama nakiriye nkomereza ubwo nahise byo kujya muri Tanzania ndabihakana ntanga impamvu ko bitari bushoboke yenda ko bashyira mu ndi umwana witwa Mukamana twari gugombaga kujyana aranambwira icyo gihe ariko tuzikuri igicucu ati waje tukigira Tanzania ndamubwira nti rero nti reka nkubwire nti pe kuko ngenda ari ndimo ntagetinga cyane ara iriya bas iriya buruse batanga ya amafaranga batanga ku kwezi ko bagomba kujya baduha amadolari 180 muri hehe Tanzania eh turi Tanzania rero turi mu Rwanda akajya baduha 25,000 ni nayo batanga sinzi ubu nimba ari cyo bagitanga ntangira gukora imiba ndabona ariko nshobora kugerayo nkasanga 180 ntacyo bimaze n'ubundi nta gaciro bifite yego reka nigumire hano n'ubundi ndi muri ndi wacu mfite n'akazi nzajya nungikanya bibe byinshi nyiri rero muri Horizon ntiyakora urumva nabanjije muri Horizon njya muri Volcano nyuma ariko nabanje muri Horizon aho niho inkuru yanjye y'urukundo yatangiriza aho ngaho niho inkuru yanjye y'urukundo yatangiriye mahuriramo n'umusore umusore utari mubi umusore mwiza ku isura boyenda ku mutima simbizi ntabwo navuga ngo Imana niyo igena imitima y'abantu ariko byaka kanya reka mvuge ngo nahuriye n'umusore mwiza numva ndamukunze ndamukunda pe ndamukunda byo kuva mu roho ushiramoro umugana w'umwana umana rero uko ibintu dushaka ko bigenda mu buzima ntabwo ariko iteka bigenda yego naramukunze nari mfite imyaka 21 yaratwaraga n'ubu ni uwo mwuga we aratwara ubwo ngerageza kubasha kwihuzana kugerageza kwihuza nawe kuko gye naramukunze ni gye wamukunze ni we wamukunze ntabwo ari we wari wagukunze oya ni gye wamukunze aha gye wamukunze ni nange wabimwibwiriye ko mukunda oya se ati nabwo wakora ibyo bintu ibyo nuhore ntabwo byemeye ngiye wamukunze ndanamubwira ko mukunda biragorana cyane kuko yarafite undi muntu bakundana yaragifite undi muntu bakundana ibyo ni ibindi bintu n'ubuzima bwe ntabwo ndi bubyinjiremo ariko mu isengesho nasengaga nsaba Imana buri munsi nayisabaga kumpa kubana nawe
Ayuwe ku myaka ya 21 wari utaragera muri université no wari utarinjiramo okay ariko nari ndi muri process ryo kugira ngo muzajyeyo nari nyiri mu applying anye kuzuza bisabwa yego kuko natangiye kaminuza muri 2011-2012 ane y'amashuri niyo niho natangiye yego ubwo ndangije ndamubwira nti rero ntigenda gukunda umunsi yambwiye yambereye imfura ambwira ko mfite undi muntu bakundana kubera ko nari ndi mu rukundo ntabwo nigeze mbiha numva ngo ncitse intege yego kuko jyewe kenshi ngira ikintu cyo kumva ko icyo nshaka nkizirikaho Laila ubona hano iyo nshatse ikintu ntabwo ncika intege nkizirikaho kandi bo yenda gishobora kubera ukuntu nahatirije cyane kiraba yenda ntikimpire kubera ko nahatirije kitari mu mugambi w'Imana reka mba ariko mbyita kiraba ariko ntikimpire rero ntabwo byampiriye ntabwo nagize success muri ntabwo nagize full success nagize half success nimvuga half success ndavuga ko byarakunze bibuko mbishaka ariko bigeze hagati bira failing ku mpamvu urenda ziri sociale ziri ibintu nk'ibyo yego rero ndakomeza ndahatiriza finally umusore iwana we byaraje ku simbizi nimba byarajemo agakunda iba tarankunze ari ibintu bimwe by'abasore simbizi kugeza n'ubu sindamenye kuri kwabyo yego naguramenye uko byari bimeze bigeza na n'ubu ntabwo ndamenye kuri kwabyo kuko nta na rimwe nigeze numva ijambo rimuvamo avuga ngo arankunda oya icyo gihe cyose mwari muri kumwe umusore rero aza kuntera inda mutarabana inda ndabizi yuko narembe iki kiganiro cyangwa n'undi muza akareba iki kiganiro agashobora kubimubazaho bikaba byamutera ikibazo complexe cyangwa se n'ipfunwe simbizi ariko ntabwo mbyitayeho kuko n'ubuzima tubamo n'amateka yacu kandi amateka atugize ntabwo tugomba kuyahisha nta n'umuntu wayahungira ntabwo tugomba ubundi wa mu Laila ni wa muntu uba usigaye mbaho mu buzima butari ubwo kwihisha ikintu cyose cyambaho Laila abantu banze bagira nimero yanjye bakunda kubona nkunda kugaragaza amarangamutima yanjye kuri status hari abantu bateye gutyo ntagire ubinziza ubwo nuko nteye ni n'uburenganzira bwanjye mva kuba hari uwo ntawe mbangamiye nuko nyine nteye iyo nishimye ndabigaragaza iyo mbabaye mbese igihe ndimo ukibwirwa na status yanjye usibye ko ubu ntangiye gukura bisa nkaho ntangiye kubigabanya ntabwo nyishyira hanze ubuzima bwanjye cyane kuko naje gusanga ko ntabwo ari bose bishimira ubuzima bw'umuntu abayemo cyane rwose rero aneye inda duhita dupanga ubukwe igitaraganya yego nta rukundo rwabayeho ariwo nuba mwabanye ari wowe uri mu rukundo yego nari ndi mu rukundo kuko hari igihe imana imbabarire ijambo nigize kuvuga nari nkiri umwana nari ntaranamenya cyane imana hari ijambo nigize kwifuza mu mutima wanjye nimba hari ahantu nari nsomye akanavuga ngo uwaguhitishamo umwana wawe no gupfusha umugabo wahitamo iki nahisemo nabi uwo munsi wahisemo umwana wawe nicyo natekereje yego ariko nuko nyine byari bimeze niko nari nkiri umwana wari ufite urukundo rwinshi ariko n'ubundi nta n'umwe nakwifuriza gupfa cyangwa kubaho burya imana niyo igena ubaho cyangwa upfa yego nawe by'aka kanya nubwo ntari kumwe nawe sinamwifuriza gupfa nukuri bose iyo nsaba iyo nsenga imana nsabira umugisha buri umwe wese hari urwango ngira Laila ndi wa muntu utagira urwango gusanya ngiraho igihe cyo kubabara nkababara pe iyo ndi muri eta yo kubabara mba numva ibintu byose nabihaza yumvikana ariko nta rwango ngira iyo ngiranye umuntu ikibazo bigasa nkaho hajemo akantu birarangira bikava mu nzira yego nkongera nkamubabarira simwange nta rwango ngira wow ubwo rero inda
twakupanze ubukwe inda ivamo kubera twarasohoye invitation simbizi kuko iwacu ni mu cyaro urumva icyo gihe nari ndi mu nzira njya iwacu kuvuga kumenyesha iyo nkuru y'ubukwe nkoresha moto buriya cyambona nyine byavuyemo ariko impamvu yari yabayeho iri hagati yanyu oya byarikoze gutyo bivamo naraje ndababara numvaga ari umugisha nari ngize wo kugera kuba ngiye kugira umwana ku muntu nkunda yego ndababara icyo gihe naramwisabye ndamubwira nti rero nti rwose reka ongera untere indi nda ni ubusazi sibyo n'ubusazi namwe numva rero ubundi tugiye kubana twasohoye invitation y'ubukwe ntabwo nabyihangana umwana wanjye avuyemo nari nabikunze ongera untere indi nda ubwo byarabaye arongera ntera inda ndahira gutuma nanjye nseka kandi nabishaka antera inda ari we mwana wanjye wa mbere yego twakoze ubukwe ntwite nk'inda y'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri gusa inda y'icyumweru bitaragaragara byari nk'ibyumweru nka bibiri iminsi mike ariko yanzonze yaranzengereje bo ubwo turabana ariko tubana hari abantu bambwira ngo wa mukobwa hari nabo namubwiye ndamwe nta bantu ko harimo bambwira wa mugabo we wa muhungu we ko ngukunda baba barimo bambwira ngo wa mukobwa witonde ni iki kikuriho ufite ikihe kibazo gituma abantu bagutinya urumva nari ndi mu rukundo nta na rimwe nagomba kumva ikintu kibi kimuturutse ikintu kiri hafi aho abantu barimo bashaka kuvuga niko umuntu aba ameze ari umumama namubwiye yarambaje ngo ninde wabivuze ndabimubwira aramwanga kugeza n'uyu munsi n'isaha aramwanga icyo kintu simbizi impamvu ariko buriya hari ukuntu umuntu aba afite genda hari umuntu ashobora kukubuza umuntu kuko amwanga cyangwa se hari akantu bigize kubunganiramo bigatuma amushidikanyaho cyangwa se hari akageso kandi yifitiye gatuma abantu bamushidikanyaho by'aka kanya simbizi nibyo nubwo tutanari kumwe ntabwo ndi buvuge ninjira cyane mu gushaka kumusesengura ko ngiye sindi imana izi umutima we ariko hari ibyo ntagiye nkishimiye abantu bagiye bambwira bagiye bambuza atarana abana kandi ati wa mwana we uriyoroshye witaye mu muriro wabiretse ibi bintu ibi ni ibyo ugiyemo wari ufite imyaka 21 mwakoze ubukwe nyine ubukwe bibibi mugenda murimo Kigali twagiye gusaba hari iwacu mu cyaro ku Gisagara mu karere ka Gisagara twakorewe ubukwe mu kibuga cy'umupira abantu baruzura baraza barasaba barasaba ikibuga cy'umupira cyari cyuzuye n'ubwa mbere rero bari bavuga nta murenge twakoze yego nta murenge twakoze ntabwo yigize ampa ayo mahirwe simbizi naho mpamvu mvuga nubanza hari rigiye wamwibambaje imana imbabare gukoresha iryo jambo ubanza rigiye wamustokinze I stopped him ntabwo ashobora kuba atarankunze simbizi cyangwa se yaragiye mu bintu ahatirijwemo na kwa kwizirika kwanjye nababwiye ngira kwizirika ku kintu ushatse ariko ngira ngo ni ikosa ntazongera gukora na rimwe mu buzima wamwiziritseho ku mugani wawe namwiziritseho nkomoze ku kantu mperutse kubona mu minsi ishize ari mugenzi wanjye wo kuri TikTok yigeze gukora agakuru ngo bagore ngo mwizirike ku bagabo inshuti yanjye ni igitekerezo cye niko abyumva ntabwo turi bubimuzize nanjye ni igitekerezo cyanjye niko mbyumva ntimubinzize ntabwo ariko ngiye mbyumva n'uburenganzira bwawe ntabwo wakwizirika ku mugabo ahubwo icyo nakubwira izirike ku mubyeyi wawe izirike ku mwana wawe kuko uwo mufitanye isano ry'amaraso mufitanye isano ridashobora gutandukana n'ubwo byagenda gute ariko umugabo
umugabo se ko umugabo apfa cyangwa umugabo akakureka cyangwa umugabo ukamureka hakaza undi wari wabona ahantu umwana yagize undi mubyeyi wo mu maraso cyangwa wagize undi mwana utari wawe bika nge ntekereza yuko kuri wenda kuri iyo ngingo kwizirika ku muntu sinzi wenda icyo uwabivuze yashakaga kuvuga ariko hari igihe biri ngombwa ko wamwizirikaho bitewe n'ibihari bitewe n'impamvu ariko hari n'igihe biba ari ngombwa kugomba kurekura ugomba kurekura ngiye mbyemeramo Rose ntabwo ariko mbyumva nta impamvu nimwe yatuma wizirika ku muntu iryo jambo niryo wenda ribi ryo kwa ngo nukwizirika wenda n'ukubanirana kwizirika nshobora kubyumvamo nshobora kubishyigishyiramo kumwizirika hagukunda yenda hari udukosa wamubonanye hari ibintu biri hanze y'umutima we yakoze bikakubabaza bikaba byaba intandaro yo kuvuga ngo umureke cyangwa se umusige yego ibyo ushobora kubyirengagiza ukamugumaho kubera umutima wagira kubera urukundo agira kubera ariko ntimutandukanywe n'ibyo bintu ntimutandukanywe n'ayo makosa n'utwo tugutamunga kuko nawe ntabwo uri pafite ngene nibyo navugaga nibyo ariko kwizirika ku muntu atagukunda kwizirika ku muntu atagushaka kwizirika ku muntu utagufitiye impuhwe kwizirika ku muntu mutari kuri page imwe y'ubuzima y'ubuzima nshaka kuvuga sinshaka kuvuga mu buryo bw'imibereho bw'ubushobozi nshaka kuvuga mu buryo bw'amarangamutima nibyo kwizirika bagore bakobwa kwizirika ku muntu mutari kuri page imwe y'amarangamutima mutari kuri page imwe y'urukundo mutari kuri page imwe yo kubahana mutari kuri page imwe y'impuhwe buriya abagore tugira impuhwe ukagira mu mugabo cyane pe we ntazi kugirira aho urimo urakora ubusa urimo uranywa igikombe cy'uburozi ubizi neza ko ari uburozi reka rero mbabwire ntuzanywe igikombe cy'uburozi ukinywe ubona ko ari uburozi uri kunywa kubera ko ngufite inyota uzembere wicwe n'inyota ntuzicwe n'uburozi wowe ubwawe wigaburiye inyota si we wayihamagaye ireka ikwica ariko n'uw'uburozi ari wowe ubwihaye ari wowe ubwinywesheje imana izanaguhana icyaha cyo kwiyahura kwizirika ku muntu singenera Imana imbabarire n'abantu banyumva bankurikiye babimbabariremo ntabwo kwizirika ku muntu mbyemera mwizirikeho kuko yakubabaje ibintu biri aho bikarangira yanagusabye imbabazi cyangwa ntanazi gusaba imubabarire kuko Imana tuza kubabarira ariko wimwizirikaho kuko umuntu ashobora kukubabarira ashobora kugukorera ikosa atari uko akari gukorera ubibona ko ari n'ikosa nawe aryemera ariko ntari gusabira imbabazi ari abantu babaho batajya basaba imbabazi ariko bateye yego mubabarira umutima wawe n'ugutuye kubora umubabarira ureke gusenya urugo rwawe ukomeze wiyubakira umureke ariko nimba ubona afite umutima w'urukundo nimba ubona gufite umutima w'urukundo nimba ubona gufite umutima w'amarangamutima nimba ubona gufite umutima wo kubaka yego ntusenye urugo rwawe rwizi urwo rugo pe uzarwizirikemo ntuzasenya urugo rwawe yego kubintu tw'utuntu tw'amafuti ndeko nkomeze rero ku kintu cyo kwizirika nariziritse niyo mpamvu nshaka kuvuga kuri icyo kintu ko ntabyemera nariziritse ubwo nkimara gushaka kangaruke ku nkuru narindiho tugarukirize ku nkuru kwizirika abantu babyumvise uko byagenda kose reka bamba herere ubuhamya bw'uko nizirika kwiziritse ukuntu niziritse bikankora urugutunda duseka kandi birababaje ubu buzima bwanjye ngiye nabuhariye guseka nta kintu na kimwe kikimbabaza nuko ubu nariziritse niziritse nkunda umuntu umubwira ko mukunda nabivuze yego nizirika ntarinda bwa mbere ivuyemo sinzi ubwo icyo imana yari igamije ndongera ndizirika ngo nantere indi ubundi urugero rwiza nizirika nshakana nawe mba muri toxic marriage from day one up to 5 years up to 5 years iyo niyo nkuru ushaka kuvuga maze mbabarira wisetsa kuko ibitwenge bifite ni byinshi cyane ibyawe ntawe nabishyura reba njye nawe ndi guseka up to 5 years muri izo 5 years rero nariziritse nk'uko inkuru ako kantu kabivuze ngo twizirike njye nabyumvise cyane mbere y'uko uriya mugenzi wanjye abishimangira njye nabyumvise cyane ndizirika niyo mpamvu
kwizirika nsobanura na gusobanura ko giye mbyumva ntabyumva mu buryo kiniziritsemo giye yego ariko giye cyarageze ndizitura ndizitura urizirikura urizirikura mirande kukubeshya urizitura aha ndizitura giye cyarageze ndizitura nda mbona nta future mbona nta uretse tukokwirukanka mbere yo kwizitura wiziritse gute ahanga niwe dushaka kugira ngo kugira ngo ahanga nyene kumenya uko wiziritse urumva wiziritse ku muntu utagukunda sibyo wenda akwereka kwa gukunda kugira simbizi niba ntari narigize numva ijambo muri we rivuga ko ankunda agukunda ariko mu byukuri wowe kwa kwari uri mu rukundo rwinshi cyane ibyo bintu ntabwo ari ubyitayeho ntekereza ko anavuga ngo twenda nibyo ntarimo kubona nzabibona ningera mu rugo baranambuza umuntu nange umuntu wese wanambuzaga ngo de kuriya muntu rekuriya naramwangaga yego ntambwe nti uyu muntu aranshaka yiti uranshaka nuzaza batangiye kuzirya nazirye nazimaze aho urumva sorry Peter aha kuva umunsi wa mbere from day one nabivuze up to 5 years byari struggle zimeze gute rayira umunsi wa mbere yego ngera muri urwo rugo urumva hagomba no kuzamo issues z'imiryango ukabona hari abantu batishimye twishimiye hakazamo bra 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 amagambo yego hakazamo hari amaparametre menshi akwereka ko ibintu wajemo wishoyemo utazashobora nkunda gukoresha iryo jambo n'ubunjya ndibwira abantu dukora nababwira ariko mubona ibintu nishobemo nzabishobora ubwo rero nishoye mu bintu sinabishobora koko umusore iba arikundiraga inkumi iba ari simbizi iba naramwihutishije cyane mu bintu byo gushaka tabirimo yenda cyangwa nkamwihutisha mu bintu by'ingo atari ko abihisemo cyangwa nkamwihutisha mu simbizi sinzi ikibazo kiri mwaho gusa ndibuka ko aho byatangiye kubera bibi bikambihira atangira kumva urukundo nari mfite rutangiye kuzamo amarira naho natangiye kujya mbona avugana n'abandi bantu kandi tukiri aba Jean Marie avugana n'abakobwa ateta bibazo cyane nanabimubazamo bikaba induru bikaba intambara ubwo rero byakomeje gutyo ndihangana nkajya numva ngo bimwe by'abanyarwanda ngo niko zubakwa nkajya numva ngo niko zubakwa ndakomeza ndahatiriza ariko bigera hagati ntangira noneho kumera nk'aho hari agatambaro kari kamfunze ku maso gatakaye ntangira kureba iba nari ntangiye gukura iba byari bitangiye simbizi kuko nabyo uyu mwana wa mbere biri mu ntambara zifuhe n'ikirumva nari mfite uburenganzira bwo gufuha kuko nari narashatse naramukundaga ikindi yari umugabo wanjye by the way nta n'uburenganzira bundi uwo ari we wese yari amufiteho nibyo cyane nari mfite uburenganzira 100% bwo gufuha sibyo cyane ubwo rero iryo fuhe riza gufata intera gusa umwe ubwo ndabisimbutse cyane ntabwo nshaka kwinjira mu bintu by'ubuzima kuko bishobora agiye kuba numva ariko kubivuga ntacyo bitwaye ariko we bikaba byamukomeretsa niyo mpamvu nashaka gushyiramo utuntu twinshi cyane gusa ndagira aho nganisha ngire icyo nshaka kuvuga ndakivuga ndakirasa ariko hasesenga utuntu twinshi wowe nta kibazo umunsi umwe nari mfite umwana wa kabiri akajya ataha nkumva aratashye akavugira ku matelefone buriya unaca inyuma umugore wawe cyangwa ufite ingeso yo kuba wakwikundira abakobwa cyangwa abagore ni uko uteye nyine ariko hari abagabo babihisha n'umugore ntanamenye ko ibyo bintu bibaho
aho bantu ni intwari sibyo ntago mbarasa ibyubahiro kuko nabo ni ingeso mbi guca inyuma abagore babo ariko kutabababaza bakabihisha ntibabakomeretse ntibabakomeretseshe ntibabakomerekeshe ingeso zabo mbi bakora ibyo bintu ni ubutwari sibyo baraho ariko ubikora kana akanakomerekesha uwo bashakanye akanabikwereka ingeso mbize akora ibyo bintu ni ubugwari hari ubikora ntabigaragaze akanabubaha umugore we akanamukunda yego sibyo uwo ni umwe umuntu ni intwari igihe niko mbifata hari n'ubikora akabikwereka akanabigusuzugurira akana mbese akagusuzugura akanagusuzuguza yego umuntu ni ikigwari abo bantu babiri rero niyo mpamvu mbyise gutyo simshyigikiye abantu ngo nibacane inyuma ni n'umuco mubi cyane yego nta nubwo nshyigikiye abagabo ngo nibajye guca inyuma abagore babo ni bibi cyane ariko nimba hari ingeso yakunaniye cyangwa ukabona byabaye ushudutse byabaye gerageza ubaha umugore wawe umukunde umwubahishe ntunatume hari abandi bantu babimenya sibyo bibubwira ubwawe kandi bubwira ubwawe witoza kubiva kuko ni umuco mubi ni satani mbi uba urimo winjiza mu murage w'abazagukomokaho ni karande mbi nibyo hari abantu bumva ngo karande ni indi kuvuga karande ni ikintu wowe ukora we mubyeyi abazagukomokaho n'ibisekuru zazaza bizaza bakabatwa n'iyo ngeso yawe we wazanye kandi washoboraga kwevita washoboraga uwo muzimu uwo mudayimoni w'ingeso mbi nk'izo washoboraga kumukubitira kure ku mizo ya mbere ukamwiyama ntiwinjize umuzimu nk'uwo mu muryango wawe ubwo rero we karande nimba ari karande simbizi ingeso nk'iyo yaramuryoheye iramuryohana rero urumva nk'umuntu wari waramukunze njye ntabwo byari kuvamo intambara birarota ya gatatu y'isi ubanza aribwo yabaye ya gatatu y'isi n'imwitegezo yo yarabaye yarabaye naranayirangije cyane igitangaza koko naranayirangije ntabwo uri kumfasha narayirwanye ndanayirangiza ubwo rero ntangiye kubona yuko nageze ahantu mvuga ko hari aho byageze agatambaro kamera nk'akaguye hasi kari kamfunze ku maso ntangira gutekereza kure nimara gutekereza kure rero mbaza ngo byagenze gute ntangiye gutekereza fiture yanjye n'icyo nayikoraho narakomeje ndizirika ndakomeza ndihambira ndimo nyirageza try bimwe navuze ngo icyo niziritseho nubwo njya ngira umutima wo kwizirika ku kintu ariko iyo cyanze ndarekura kandi iyo ndekuye uwo ni werayira niko ntege nizirika ku kintu nkakizirikaho mpaka bimwe bavuga ngo wakiziritse ku muhoro gashika kawugize kawuciye kigakomeza kikananiza ibyo by'ibyo nyine ngo gasika kawuciye ndakureka kandi ibihe bikubana bibi cyane kuko mba narakweretse umuntu mwiza undimo mba narakweretse nta muntu utagira defo birashoboka ko nanjye hari aho nta birashoboka reka ndeke kubigira predikisiyo naramubabaje hari aho namubabaje yego abantu babana ari babiri simazi simazi kuko ngiye uburyo umutima wanjye ntacyo ushinja ariko wowe buriya harahabona harahabona ariko akenshi nimba ari naho nanamubabaje byabaga byaturuwe n'impamvu ye yego hari yamprovutse kuko ngiye ubundi akantu niza akantu k'amahane icyo kintu ni nacyo kintu yahoraga complaining y'amahane ariko jya amahane yanjye intambara y'amahane nyishoza ku muntu wayitangije rayira nimba utankomakome naba ngirana ikibazo nawe byagenze gute ariko iyo umpamagaye ndakwitaba ubu niwe rayira kandi iyo nkwitabye nabwo ni ibintu biba pa bikarangira sinongere no kubitekerezaho rayira ntanzikangira muri iki ubwo rero bigeze hagati agatambaro kaguye nayitangiye gutekereza uko nzabaho na cyane ko urumva nta civil marriage nari mfite nawe natangiye gutekereza ngo uyu muntu utangiye kumumara itereta gutya yego umutima wanjye wiziritse wanze kurekura ariko reka ntangire gutekereza ku hazaza hanjye
mfata kabido arabona utu tubido twa litiro tuvamo amavuta ndagenda mfata icyuma gishushye ndagasilinga urabona ibintu biri kintu kiri sealed yego kumufata umufundikizo wawo nyine ndawusilinga ndagasilinga kuryo umufundikizo ufatanye nako kuryo utagafungura nyine kugirwa n'ikintu gishushye uri gukoza ku kintu cya plastique birafatana ndagafunga neza ndangije mfata ntoboramo akantu gutya gashobora gucamo inoti cyangwa se ibiceri urumva nari ngiye gukora home bank atereka ahantu nta muntu n'umwe wahabona ntangira kujya nkora saving kuko iyo nshyira kuri konti yanjye nari kugira nkagenda nkayakura ariko ako kantu buriya kugira ngo ufate initiative yo kujya kumena cyangwa se gushwanyuza akantu wafunze muri ubwo buryo yego hitamo muri ubwo buryo bwo kwizigamira aribwo bworoshye yego aba kandi sinabubi abantu bakwiye yenda ubone uko byananiye sinzi nimba ari inshingano nyinshi mfite bari sinzi ibyo aribyo ariko buriya buryo ni bwiza yego kuko icyo gihe narasevinze nabona igice cy'ijana nkajugunyamo igice cy'icumi nkajugunyamo kuko hari abantu batsuzugura ibiceri ukabona ibiceri ukajugunya kumva nacyo venti ukabona ko nta n'agaciro ifite icumi ibyo byose nari byose nkashyiramo yego umuntu nahura nka roze nk'uko ntariko biti kuba abanyakazi ukafata icumi ukagenda nkayashyiramo yego ndagenda ndasevinga hari igihe nawe arabizi nanabona iki kiganiro azanyomoza hari igihe nigize kukashwanyura urumva hari habonye ikibazo gikomeye mu rugo bari bamuhagaritse ku kazi ndavuga ngo oke ntacyo hano hari cyo ngufitiye ndagenda upfunga ikidomoro cyane ndagifungura akabido ndagakata mwereka amafaranga ariyo ibihumbi mirongo irindwi na bimaze kugeramo urumva izo ni fateri nyinshi ushobora kukwereka ko umuntu muri kumwe n'ubwo waba ukimwigaho se cyangwa se ukireba ubushobozi potansiyalite afite ni fateri nyinshi ushobora kukwereka ko ni umwana yego cyangwa se agira nayo mahane yego ariko afite gahunda yo kubaka yego hari abandi bakobwa se tuvugisha ukuri ku myaka yanjye nari kuza i Kigali nkaza gushaka abahungu bafite amafaranga si byo ariko icyo gihe twabaga i Butare ariko nkureho n'urujijo rw'abantu bazi ko kuba barabize ahantu butari ahantu nabaye abantu benshi bazi ko ngo nataye urugo ngo ngiye kuba Slay Queen ngo i Kigali Imana ibababarire nanjye ndabababariye abavuze icyo kintu nkureho urwo rujijo izi ni fateri ndi kubaha zibemeza ko iyo nza kuba mfite umutima wo kuba Slay Queen nari kuba we mbere ntarigiye gusitaragoringa mu rugo nkiri umwana ibihumbi mirongo irindwi akuramo ndayamwereka adufasha mu minsi yarakirimo ashaka akandi kazi ariko n'ubundi sitiri imico mibi irakomeza noneho numva bigeze igihe numva ndananiwe numva neza noneho ni nko kwikorera ibintu kugeza wumva imitsi y'ijosi ituritse noneho ndongera negura wa mugambi na none kongera gusevinga ko nari narabihagaritse ntagisevinga kubera urumva ibibazo biba mu rugo nta kazi ntaki ndabireka ndangije nongera nkora kandi kabido ndagasilinga nongera undi mugambi wo gusevinga yego ndasevinga aribwo harimo intambara nicyo ariko mvuga ni ntacyo mana ushyigikire uzashyigikire aribyo sengesho nsenga hari inshuti zanjye nagiraga akajya aganira nazo akazibwira amagambo ankomeretsa akababwira amagambo mabi hari umunsi umwe yigeze avuga ngo wowe se ngo uvuye iwanjye ngo nta kintu wakwimarira ngo nta kintu na kimwe wakwimara ngo nta kintu na kimwe wakwigeza ariko ambwira ko avuga ngo nta kintu na kimwe wakwigezaho ngo uretse kugenda ngo ukaba indaya ngo indaya ku muhanda ukaba indaya ku muhanda ngo bakajya bagusambanyiriza ngo 200 ngo ukaba aribwo ngo ubaho ngo nta kintu wageraho uwo munsi nahize umuhigo ubwo byari byagenze gute rayira mbere y'uko uhiga umuhigo kugira ngo akubwire amagambo byari byagenze gute ni nk'ibyo byose nyine hajemo intonganya mu rugo kubera iyo mico yego kururukurura mu bakobwa iki mbese hari abantu bashaka abagore ntibabubahe bakabafata nka bebi mashini ngo zakubyara umwana by the way
buri umugore naho mpagaruke umugore iyo yemeje kukubyarira ari muri toxic relationship cyangwa toxic marriage nkuko akabyara umwana wa mbere akiri mu muriro nkuwo muri gereza nk'iyo agashyiraho uwa kabiri nta kintu abatakweretse yuko uwo mugore ashaka kuba kuri sibyo umufata nabi uramumaritreta ntacyo umumariye nawe urabizi yego umwica urupfu urabizi ariko akabyara umwana wa mbere wawe agashyira uwa kabiri wawe uwo mugore ni cyaba takweretse ko ashaka kubaka uwo mugore ni cyaba takweretse yuko ashaka urugo uwo mugore ni cyaba takweretse ko gushaka mu buzima ariko ntubibone ubwo rero mose arabivuga ndavuga nti ah ndavuga okay ntacyo nakwimarira ngo ntacyo nakwimarira rwose ngo uyu wanjye buriya rero hari abantu bumva yuko ngo kuba yarashatse ngo kuba afite urugo ngo ufite umugore iyo myumvire abanyarwanda bayireke sibyo ubwo mbamize mbirakariramo mba numva bindakaje nta muntu n'umwe ugize undi muri iyi si twebwe twese tugizwe n'imana twese tubayeho ku bushake bw'imana twese tubayeho ku buntu bwayo twese tubayeho kuko imana ibishaka ushobora kwiratana ibintu ngo umuntu ari mu rugo rwawe bikagushiraho ubwo akagucumbikira cyane ubwo rero abimbwiye ndamubwira ntoke nti nuko mbwiye numva rero nkubwire nanjye mbigusubize icyo kibazo cyawe njyewe ndamukana navuye mu rugo rwawe njyewe ni njyewe wamuretse njyewe ndetse umugabo ndamusiga we niwe wafashe umwanzuro nafashe umwanzuro ndihambura aho nari nariziritse ndizirikura ndaterura twabaga ibutare ndetorera n'abana banjye ndazanze i Kigali ndamubwira numva rero bishoboka ntibishoboka ko mvi wawe nzahava pe nzahava rwose ntinunagire ngo uzakomeza kumaritereta gutya ngo ngumi wawe nzahava ariko n'impava reka nkurahirire ku izina y'imana yo mu ijuru n'impava nzagusigira abana banjye nzabajyana nzabajyana kandi ubwo nimbajyana ikizashoboka cyose ikizashoboka ku gikorwa cyose kugira ngo abana banjye babeho ntibandagare ntibarare ubusa ntibabeho nabi nzagikora icyo ntazakora ni ukwambura umuntu ubuzima gusa ariko ikintu icyo ari cyo cyose sindi icyo ari cyo cyose nzagikora ubwo icyo nakimubwiye kugira ngo mwumvishe ko nta kintu na kimwe yambwira cyambabaza gihari ariko muri icyo gihe avuga ngo wajya gutega ngo ukagusambanyiza 200 ngo kugira ngo ubeho ntabwo ari igihe gusa wumvaga iyo mu ijoro yarumvaga biranayibabaza impamvu byayibabaje impamvu binyereka ko byayibabaje ni reaction yagize yangizeho umugambi mwiza cyane yangizeho reaction nziza cyane yigize ituma ibyo bintu bibaho yabivuze azi ko bibwiye jyewe rayira yabivuze azi ko roze nakubwiye ngo ningera aho bigera nkagira emotion zo kurira ubikate ubikuremo kuko nta na rimwe nasezeranyije umutima wanjye ko nta na rimwe nshaka kongera kubona amarira yanjye atakara mu bantu bibaho abantu bakababara ukanarira ariko sinzigera nongera kwereka isi amarira yanjye sinzigera na rimwe nongera kwereka isi amarira yanjye nava imbere yawe rose duseka nagera muri dushi wanjye nkicara nkarira nkafungura amazi nkarira nkicara hasi amazi akamanukiraho uko ndira amazi ahanagura ya marira nkahaguruka nzi neza ko ntarira risigaye muri jye ubwo rero aho uri bubone ndi bugire emotions umva wari ubikate ubikuremo ntabwo nshaka kubona ntabwo mbishaka nuko ndamubwira nti rero nta bana banjye nzabajyana nzabajyana ariko nindamuka mbajyanye bikaba ngombwa ko ibyo uvuze bibaho bizabaho ariko se reka twishyire mu rugero gihe nawe ninkora icyo nkabasha kugira abo ndera nkabasha kugira ibiremwa ntuma bibaho bikishima wowe uri hariya ntacyo ubimariye ariwe watumye bigera ku isi waragize uruhare rwo kuzana abantu ku isi utazarira bizaba bikumariye iki uzaba uri intwari cyangwa uzaba uri imbwa hagati yanjye nawe ninde uzaba uri intwari
iryo jambo narayimubwiye arababara ngo mvuze ko arimbwa adafata ipasi igipasi nari mfite ahita yinyuzaho yarishyushye ndimo ntera ipasi ye nari ndimo muterera ipasi ahita anyuzaho ipasi ufite inkovu ariko nayo ubwo ni ibintu biri mu bintu bigize amateka yanjye biri mu bintu bizajya binyibutsa ayo mateka ha ndamubwira nti rero ahubwo witegure vuba ko nkuko wabitekereza ko bitazaba ko ahubwo bigiye kukubaho ibihe byawe bigiye gusohora ndangije hashize iminsi fungura ka kantu nari maze iminsi nkorera mu saving nsangamo ibihumbi 300 ndayafata nahise ntangira kuyatekereza kuyabarira icyo kuyakoresha naje I Kigali ari amafaranga gusa nshingiyeho nta kazi narinjemo nta kintu na kimwe narinje gukora I Kigali byari ukugira ngo gusa mbashe gusohoka muri uwo mwobo mbashe gusohoka muri icyo kirere gitwikiriwe n'igicu cy'umukara ndabazana warabimubwiye naramusobanuriye njyewe kuwa mbere nzajya I Kigali abifata nk'imikino namwandikiye mesaje ngiye kuza ntibye nagiye abwira imikino atacyabona simpari n'abana urumva nk'abantu babanye ntabwo mwahita murekana gutyo denku yaje I Kigali arakomeza aragerageza arimo kugusaba imbabazi umubano wacu ndongera nkuha n'amahirwe by'igihe gito ariko nabwo bisa nkaho nibana nabwo ni ibintu bidasobanutse nyine ndibuka hari umunsi yigize kuza nari nk'ibinyamirambo araza ashaka gutwara abana umukozi arampamagara ndaza tugirana amakimbirane ufite n'inyandiko zimudistrictinga kugera aho ndi kubera icyo gihe yankoreye ihohotera mbyite yaramfashe aranigagura agusanze waramuhunze warigendeye ajya biteramo urwenya bitandukanye akanabibwira abantu ngo nibyo nigize ngo nijye wabyigize ngo nikataguye mu ijosi ngo kugira ngo mufungishe ngo niko abibwira abantu ariko se nimba nari mfite intention yo kumufungisha nka nikatagura bigakunda n'abayobozi bakahagera basanga mfite ibyo bikomere ari uhari ari we ndi gutunga urutoki ko ari we wabinkoze sibyo ko kandi ataha ababazi ko ataha barye wibana iyo intention yo kumufungisha iyo mba nyifite kuki ntirukanse njya muri ribo cyangwa kuri polisi reka nkureho urwo rujijo ku bantu babizi gute iyo mbishaka kumufungisha kirya gihe ifite ibikomere meze nk'imipanga yankatishije mu ijosi mfite amafoto ubu byarakize kwashize igihe hari ibisebe hano nari kujya muri ribu n'ibyo zibiti kavuga nti nguyu umuntu yaranyishe kandi bari kumufunga byari kunyungura iki se kuri konti yanjye nta n'igiceri cy'icumi byari kujyaho ubuzima ari ndimo nta kintu kimwe bwari guhinduka ndamufungisha ngo bimarire urwo joro ndukureho nawe nabona iki kiganiro ntazongere kuvuga ngo nigize nshaka kumufungisha ko mbishatse n'ubu mbishatse ikirego ntigipfa ndabeshya mbishatse najyana statement yakozwe n'inzego z'ibanze nkamufungisha ndabifite mfite amafoto y'uko yari yangize mfite statement yakozwe n'inzego z'ibanze mbishatse nabikora rero nta byamarira iki se ntabwo umuntu yangirira nabi ngo mwituri nabi hanyuma mutandukaniye ku buryo kumbwira ngo ni nayo ntego cyane kuko ni igikomere nacyo kiri mu bikomere uzi iyo mbona igihe cy'amatangira y'ishuri kigeze uriya kwigisha abana babiri muri Kigali ni ibintu bitoroshye ese wa mugani watubwiye ko waje ufite 300 waraje Kigali hanyuma bigenda gute
nabyo ndatunyuriremo muri makeya kuntu byagenze kugira ngo tumenye nyuma yo kuva mu rugo wari warizigamiye ibihumbi bya 300 nyine waraje Kigali bigiye iyo nkuru yirasekeje eh yiranasekeje cyane eh urumva eh nyine ni ibintu navuga ko birababaje impamvu ndi kubikwepa nuko haraho ngera nkumva birandushije imbaraga nkumva biramungabanyije niyo mpamvu ndi kubikwepa nkagerageza kutabivugaho oya nimba bikubangamiye ntacyo turabyihorera nkagerageza kubitabivugaho ariko reka mvunagure muri make ibitari bumbangamire biri buhereze ishusho biri buhereze ifoto picture y'umuntu wese wumva ko aho ishami ya ishami igiti yarafasheho ishami nirigwa yuko ari buhanukane naryo oya no ntagari uko bimeze ntanubwo ari nuko biteye rwose ishami ushobora kuri hejuru y'igiti unicaye kuri iryo shami rwose ryamanuka ukarereka rikagenda ugafata kuri indi shami cyane ni ibintu bishoboka cyane rero iyo niyo foto nshaka guha abantu ibihumbi 300 byanjye narabifashe nzi Kigali nta muntu umwe mvuze ngo nje kubiwe nta muntu umwe njyewe Rayira nabaye mu nzu y'ibihumbi 20 Kigali hifoto inzu y'ibihumbi 20 muri Kigali yifoto gishushanyo itamenye iyo ariyo aterefone ngo niwe wenyine uri kumwe n'abana ubwo naraje n'umukomisiyoneri namubwiye nageze i Kigali n'umukomisiyoneri yantegereje na nyiri inzu nkanishyura amezi abiri ibihumbi 300 ubwo uragenda ukora imibare uvuga ngo hasigaye ajya hasigaye amezi abiri ubwo n'ibihumbi 40 tayari bivuye ubwo nari nanahashye nahashye ibintu nibura bishobora kuntunga mu gihe cy'ukwezi cyangwa ukwezi n'igi cyangwa abiri umuceri amafu y'ibikoma amafu y'ubugari ibishyimbo ibintu nk'ibyo nyine bishobora kubatunga mbese ikibazo cy'inzara ikibazo cyo gutekereza ku mirire nabaye nicyo nahereyeho nkemura kugira ngo kuko ubu niyo umuntu ashonje ntatekereza neza nibyo nahereyeho rero mbihera ndavuga nti reka iki kibazo cy'imirire mbanze nkikemure ngira imbaraga zo gutekereza ikigiye gukurikiraho ndangije ndaza nishyura inzu ndagenda umwana we wa mbere niwe nageze i Kigali niwe wigaga icyo gihe ndagenda ashaka amashuri ye ndishyura school fees ndishyura materials byose ndakiriyaringa hanyuma ndicara ngiye kureba mbona sigaranye ibihumbi 100 wishyuye school fees ikibazo cyo kurya nagikemuye ikibazo cy'aho kuba nagikemuye sigarana ibihumbi 100 sasa ubwo rero kubera ko nari mfite moye y'uko narya mfite moye y'aho kuba mfite moye z'uko umwana ziga urumva noneho nasigaranye ikibazo noneho cyo gutekereza ejo nyuma y'iyi periode ejo bizaba bimeze bite icyo kibazo narisigaranye hajya gukurikiraho iki naratekereje sinzi ukuntu agatekerejo kanjemo ndavuga ariko wagiye mu mujyi ukajya kureba ukanareba ikijya mbere hateze bisi 75 ntabwo yari menshi ndatega bisi njya mu gikari ari bikari hano abantu batuye mu mujyi wa Kigali abantu benshi nta muntu utazi ibyo bikari bikari cyo mu mujyi wa Kigali kibamo caguwa baranzi n'ushaka guhinyuza iyi nkuru azajye abaze ngo umuntu witwara yira muramuzi baranzi hariya nagwatse amateka naragiye nigira nk'ugiye kugura imyenda nicara ahantu mu iduka rimwe ndicara ndareba nkabona harimo abantu benshi abantu bakaza bakagura bakajya ariko nkabona hari crowded haba hari movement iteye ubwoba ndavuga ariko mbaza umuntu umwe tuba twicaye ariko ntufite amapantaro buriya kugira ngo umuntu aguhe amakuru urabanza ukagira icyo umumarira nawe n'imipantaro ngo rero nk'imwe ndagura
ntabwo amakuru arayubuntu wowe waje kumubwira umuntu yaje mu kazi kuraza kumwangiriza umwanya uramubaza iby'umugabo kandi nta wundi nta bundi buryo nagomba kubona amakuru ibyo nkeneye kumenya yego ampa ipantaro ndayishyura ndayica none ntangira kumuba tutangira none no kumvikana yego hari cyo nari inkoze nayo none twagomba kumvikana ariko ni hano ko mbona hari abantu benshi abakiriya ntibimeze bite oya ngo bantaga hari abakiriya benshi nabacuruzi iryo jambo ninde mucuruzi wari kubwira utamuguri ninde wajya kugwa umwanya yarambwiye ati nabacuruzi nte abacuruzi bangana gutya ni nese ko mbona hano ari hatoya muhakorera muti ngo nyine ngo tufite ukuntu ngo tugenda dukodesha urabona hari metero birimo nimba nabyo ko barangura metero ntabwo ari ukurangura no gukodesha metero aba ari nk'amakaro nimba arangaye sinzi nowe akubakamo etajeri izamuka ibirimo nk'utuntu nka tune iyo etajeri nawe akayikodesha buri kantu akagakodesha ukwako ugasanga metero harimo nk'abantu nka bane kandi barakora ntihazagire umuntu ukubeshya ubu iyi shusho ndi kuyitanga kugira ngo hatazagire umuntu upfa nabi nibyo upfira nabi hariya ngo yumve ngo ubuzima ntibushoboka gute se budashoboka cyangwa ngo wishore mu ngeso z'uburaya wishore mu ngeso z'ubwicanyi wishore mu ngeso z'ubwihebe ko barahari bagira amahitamo kuvuga ngo reka nihuze n'abakora nabi n'abayenda n'aba kurira imigambi mibi y'igihugu bakihuza nabo kubw'amafaranga ikintu cy'uko ari ubundi buzima bushoboka kandi batagiye mu bintu bibi ibi ndi kubitangamo ishusho yenda ashobora kuba ati ubuzima none buri tu cip buri veri cip ntabwo nabubamo kamoni abantu bose batangirira hasi yego ibi ndi kubivuga kubera ko natangiriye aho kandi siho nyiri yego siho nyiri rwose kandi meze neza ubu ndi kubivuga kugira ngo ibi bigire uwo bifasha nibyo ubwo arambwira ati rero buri muntu akodesha buri kantu nikagodesha ngahe se ugakodesha ibihumbi makumyabiri kubona ko mba ndakumvisha ni nyiraho nindeze hari ahantu waba uzi hakodeshwa arahanyereka ni nyiraho nindeze aramunyereka ngenda mubaza ntinikose ni kano kantu ko hari umuntu ushaka kuhacuruza kandi ntigiye wibarizaga ni hano wahamuhera ngo n'ibihumbi makumyabiri ntabwo wakatuwe ntoya yagenzana ibihumbi mirongo itatu inote esheshatu z'umutuku ndayazana ntihajya wambwiye ni makumyabiri imana imbabarire nanjye naramufatiranye naramufatiranye nkoresheje amafaranga wakoresheje intwaro yawe wari ufite nicyo cyonyine nari mfite none se ko nabona yanakoresheje utugambo bikanga kumusobanurira kujya kumubwira ngo urabona mpera mu mizi mubwira uko mbayeho n'ibibazo mfite nabonaga nta muntu n'umwe ufite undi mpuhwe buri muntu aba ari we asangayitse mu buryo bwe kandi yenda biranashobora ko nawe yari afite ibibazo bindengeje cyane kuza kumutera impuhwe rero mutera iseseme ntabwo byari kuvamo nari kuzana amafaranga nazanye inote esheshatu z'ibihumbi mirongo itatu ndamwereka ntihajya wamwiyeho ni ibihumbi makumyabiri ubwo amezi abiri ni ibihumbi mirongo ine bifasha aya mafaranga uyambarira yageze mu ntoki ze ubwonko bwe bwamaje kumwumvisha ko afite amafaranga ibihumbi mirongo itatu mu ntoki inote azibone z'umutuku urumva ko njya kubibwira ngo yamusubize bishoboka ngo ni ukubera icumi ntabwo bishoboka nawe nta mafaranga rero niyo mfite nimba bishoboka ko dukorana amasezerano amezi abiri bishoboke n'ibidashoboka ubwo nta kibazo yansubiza nari namaze kubona ko ubwonko bwe butamubwira ngo yamusubize naramufatiranye imana imbabarira ariko nanjye nirwanagaho n'ayandi mahitamo nari mfite ubwo yarabyemete atahubwa urupapuro n'ikaramu biri mwamurandikiranye amasezerano y'amezi abiri tuba turayakoze ndangije bwarakeye mu bihumbi mirongo irindwi isigaranye batatu aranijya mu isoko bayidawe nkiri aho nabwiye umuntu ese ntiwajya kumva nari maje kubona aho gukorera ndamubaza nese ntiwazagiye kundangurira ukanyigisha uko barangura hari ibintu rero barangura abantu bacaguwa utabizi uratakara ukabona umeze nk'inka ihagaze nyabugogo hari ibintu bagira gutya ngo gutya
gutya ngo gutya ni signe ni body language kumva ni mu rusako abari mu rusako mu isoko ruri mu rusako rwinshi bakoresha nyina amasinye ibiki ngo ibintu bitamenya ni ibiki kujye rero nari ntarabimenya nabwiye umuntu ati wamba baruka zajya kundangurira ngo eh narabibonye koko ni bo munsi wa mbere nabonye ko nta kintu cy'ikigari cy'ubuntu ibaze we ugiye kurangura n'ubundi soko uraburirimo kugenda ukarangurira umuntu nawe ukajya umufasha bitwaye yaramwe ngo urampemba urampemba ndaguhemba kugira ngo ujye kundangurira ninturame angahe urame 10,000 kandi 10,000 harimo iyindi myenda myinshi cyane utarondora ni igishobora ahubwo ni 10,000 naho isoko ryanyu riri he nihanyerera tuzajyane ntabwo nari no kujyana na ko umuntu nk'uwo ntabwo umuntu nk'uwo nta mugisha uba umuriho narijyanye ngezeyo mpagaramo hagati ndabanza ndeba sinye ko abantu babyo bakira umwenda ejo ngo umuntu agize gutya yagira gutya nkareba yo yishyura ayariyo yego nkabona mu minota 30 nari maje kumenya ibyo bavuga ibyo aribyo bashyira hejuru nanjye nti none hari umuntu wari unyegera ngira impuhwe urugenya ngahise kurangura icyo gihe 30 hari umuntu wari undi iruhande angirira impu abona ndi kwishyura amafaranga menshi atajyanye n'ibyo barimo kugura kuko urimo wihendesha umwana ntse wamfashije noneho bashyira hejuru mvuga ntimvuga ngahe akambwira noneho ntajya kujya nkora bya bindi bya body language bakoresha ndarangura ariko ndangura imyenda urumva we ntabwo nari nagize musobanurira ko nduwi Kigali yego naranguye nk'ibyo abantu bo mu ntara kandi ugiye kwicuruza ku bajya Kigali mbigejeje Kigali bibura isoko pe bibura isoko umunsi wa mbere sinacuruza umunsi wa kabiri sinacuruza nkirirwa nicaye nkano ya maso mbona abandi bagurisha njye ntagurisha ariko nubwo nari nkano ya maso nari nyakanuye ndeba ibyo abantu b'i Kigali bambara hashize iminsi ine mfata bya byenda byose mbikubita igikapu subira kimisagara ku mutayeri ninikose ntuzi kudoda ntindabizi uri siri uzi kudoda nzi kudoda ubu nk'ubwo uyu mwenda ukundodera wowe undodera ntindabizi iyi myenda rero yose yibare unce n'amafaranga y'uko uri bubidoda muri 40,000 nsigaranye mu rugo nafazemo veni ndayajyana ntabwo nahomba ngo mbijugunye nte kuko nari nabonye nari ntaramenya uko byitwa urabona aya ma off shoulder nari ntaramenya ukuntu byitwa nabonaga babyambara nta off shoulder amanuza amagorje ibyo bintu ntabyo nari nzi afite nk'umupira nk'uyu wawe uko nabonye ngo crop top uko witwa barabinyeretse nkabona abantu b'i Kigali nibambara ubwo wowe ntabwo uri uw'i Kigali wowe ko mbona byagucana nkawe ufata nkabwira umutayeri ntikatira hano akawukata agakoramo crop top nyine bimwe nabonye abantu b'i Kigali bambara arabimodifiya byose imyenda yose arabimodifiya arangije ndamwishyura ndanguraho indi mike mishyashya asubira ku iseta mu minsi ibiri imyenda yose yarishize munyemerere rero nsoreze aho ngaho igice cy'ubuhamya bwanjye reka nsoreze aho nkiri mu bucuruzi yenda nimbona umwanya ikindi gice uko byakurikiyeho nyuma mva mu bucuruzi nkajya mu kandi kazi kugeza n'ubuzima bwanjye bw'uyu munsi tuzabikora gutamura kuzi icy'ingenzi ni uko uyu munsi Laila umeze neza kandi wakoze cyane kudusangiza ubuhamya bwawe ndibaza ko ari isomo kuri benshi mwakoze cyane namwe tutari kumwe bye.